Uru rwagwa ni mu marikeri, waraye sinzi ukuntu rwengetse. Nimba umuntu warwenze yarakoresheje ibirenge, naraye muye n'icyana mu biryo hahandi, dore ukase hahandi. Hano wa baby warunuwe. Yebabwe zifa. Twebwe twabonye akazi, kandi ako kazi gakenera abantu bane. Buretse. Uzi ko nari nibagiwe koko? Umva shajo, reka mbivuge mpagaze. Bosi ndamusafundira mu mavi. Banete ngenduza. Banete nduza kumabi. Nani uru rwagwa ni mu marikeri, waraye sinzi ukuntu rwengetse. Nimba umuntu warwenze yarakoresheje ibirenge, nimba ari amano, nimba ari ibinondo, nimba ari intoki, simbizi rwose. Mwege mu nzangwa mani. Waje watumiste ntabwo wiba inzoga z'abasirimu. Noneho sinzi mwana, ndabwira ibyo bintu niyo mbinyweye umenya mu nda ica hikaraga nk'ishuri. Ahubwo avuga nguhe, mbwira nguhe. Reka ariko numva ukuntu. Ayo ni inzoga mani. Fasha nawe numva. Se mwana, resitora utampaye neza. Cyacya nagiye kureba byagenze gute mani. Aho urankonyeye wawe. Yewe uzi. Ye. Barata umbwire big. Zime sitori zenda zemera warunuwe nzi. Yababa we. Mbangubwire. Naraye muye n'icyana mu biryo hahandi, dore ukase hahandi. Hano wa baby warunuwe. Yebaba we. Zifashe warunuwe. Hano ndahemera mwana. Umva. Uwo mwana yanyemeje. Yari afite ibibuno ajyango n'ibisa. Yari afite ibibuno ajyango n'ibisafuriya bamuteretse. Hano mu biryo kugira. Bya bisafuriya byamukorongeye murabibona. Ajyango n'ibyo bamuteretse. Mbwira neza. Gikobwa manutse hariya ku kibuga, kamanuka hepfo iwabo ni inzu iri munsi y'ikibuga. Ibikobwa gifite ibibuno binini wagewe ni ibiterana. Yesu we. Nicyo. Kiracyana ni cyiza mwana. Yabara kiracyana ndacyemera, ahubwo ikibazo ni ukutabizi rero. Umunsi wahuriyeho n'umuntu azahita avunira mu mavi nta n'imikino. Do. Ugize ngo ibyo murakizi. Ya baby nyanjye warunu. Uriya mukobwa ntabwo ya baby nyigufateho my friend, urumva ntabwo ahita unyara ahita nkwica. Kare. Uriya mukobwa reka mbagire inama. Reka mbabwire inama, reka mbagire inama itarakanama. Mwese ntihagire uharira undi avuga ati wowe genda ndamuguhaye cyangwa se wowe nanjye ndamuguhaye. N'ubundi ndabizi. Kuko nibitagenda gutyo. Reka tuze tugiteranye. Twebwe twabonye akazi, kandi ako kazi gakenera abantu bane. Buretse. Uzi ko nari nibagiwe koko? Umva shajo, reka mbivuge mpagaze. Akazi twabonye, urumva? Kameze gate? Ni fresh, utagira ngo ni bya bindi by'utuzi. Hari agakiri, urumva? Gafite inoti, urumva? Agira ngo ni ipinda kakuye muri Amerika. Noneho rero mvana rero nkwereka. Katubwiye ngo gakeneye abakozi bane. Urumva? Dore turaguprofese, ntitwari tuzi ko uri bunazi. No. Ubona undi muntu. Bikabwira ngo bane turuzi. Urumva? Noneho karahita kaguha mapu zose z'akazi tugiye guhita dukora. Urumva? Wegerayo ma. Ndazibakinira wangu. Sawa. Turakebeje wangu. Turakebeje. Warakica wangu. Bosi ndamusafundira mu mavi. Ugize ngo Kirangije mani tugenda kitanadusanga ahangaha mani. Kitanadusanga wangu. Uzi ko ari unkonyeye urutoki. Nta wasi wanywaye. Babo. Bo. Ubone turuzi. Wowe ki? Ubone turuzi. Ntabwo urimo urabyumva neza ibintu uri kuvuga. Ubone turuzi. Uzi umuntu uri kuvuga. No. Bane kinyenduza. Ibintu by'umwanda gusa.